Man, ngiye kamera yanjye. Oya, umva nyine tujye tubanza tuzi ibintu. Dutuze si bikireba, ngiye mfite n'ikabure minisita ngenda nakubabura. Kuri kunyihisha kamera yanjye iri mwiza zo wamuginga we na kamera yawe irahenda. Ngewe na kamera yawe duhurira. Nta kamera nagutijije. Utiza nde? Wowe. Ngewe Edison uniza kamera. Kanga muginga pe. Wanije kamera kwa kangahe? Tutabeshye wowe. Asize iminsi nuko ntayize ariko nagutije kamera. Wowe ugira amafaranga yagura kamera musaza. Ko ndimo kukwihisha. Ni? Taro umusazi prema. Ngewe ndimo kukwihisha. Man, usigaye uri umuteka mutwe bigezaho. Guteka uwe mutwe. Guteka uwe mutwe. Uwo nguwo ufite. Ndimo ndateka uwanjye wa muginga. Uyu ni umutwe wanjye. Uwo nyine ni uwawe. Ntabwo nimba wikoreye. Nese ntabwo nagwaye kamera utabesha. Igiyo kamera nawe kumurezi. Uraniza kamera umunsi umwe. None ngo wandije kamera. None waranize ngo nyuma y'igihe kinini. Nese narayitaha. Ngwiki. Edi kuna kurangiye umukiriya wa kamera kutangurira akarindazi. Bose. None kumbwira ngo ndi kukubwira nakurangiye umukiriya wa kamera. None ko wanze kungura akarindazi. Man, ngiye kamera yanjye. Oya, umva nyine tujye tubanza tuzi ibintu. Dutuze si bikireba, ngiye mfite n'ikabure minisita ngenda nakubabura. Ngo ngwiki? Ariko mwana wajya utujishira. Ntujisha ibintu si gute abantu baba diaspora nkamwe kuma mushaka kurya iby'ubusa. Nizo mwana, umwana aravuga ibintu nawe tubyemera. Ese wo kamera ko itari hano iri he? Ndabibona gutuje. Ngewe sha ibure iyi kabure suri kubona kari kare. Man, suri kureba ino kabure. Iraza kugushiriraho nge ibure. Reka gukanga abantu. Ndeka kugukanga so uri uruhinja ku buryo ndi kugukanga. Ubundi nta niyo mfite ngakora ibyo nshaka byose, ntayo mfite n'amafaranga narayari.